Yo, believe me je tumaze n'icyatuma dutaha hakiri kare rurema ya mbere pale izo leta tuvuniramo kare utitira titira mfate vutura mfite karite ekute bake ide muri umuziki mfite bilote utinda muzutu umusigare tumuvuduko tuba turi muri wite gorwo muzahindure habituzane na gengo yewe mbavu bikeke maniga ducukuriye ikofa bwije tugeze dukabije inzozi maniga ducukuriye ikofa bwije tugeze dukabije inzozi gatatu kane siwezi gutana tuburudikane muri sako mugende mubaze inote dufite zitera ubusare tuzikora hakiri kare gera gwenyero nashyizemo kare izo vunje muzirya musare soni imbere nazo tuzibabaze kubikote bya kavu na GTM ubutabizi undi wazumbaza iki kubugambo bo wuzuye imigigi nuzi kuba mu mugese bisaba iki kubusuti muba mwigize initi nubwo busutwa mu marira manite bati imana subundi gibahe wihanye ibyaha zabona ubutumire musumara ukomeza imfuruka waramuritswe iniga zijya kuruka bwo bwije nibwo tubahubuka kenshi rubanda mwipevera ingaruka tuzahuza ubwo nanjye mbagaruka fruni zidasa mbahaye akagaruka imuzi icyo mbafitiye mbafite mwitama sekirite keep going 100 tujye kubafata atena 10 kumahita atena 10 nizi vibes atena 10 yo keep going 100 tujye kubafata atena 10 kumahita atena 10 nizi vibes atena 10 jena bobra atena 10 izo hitina mu masaundi dufite niho mpamvu tugomba kubahana rokasi iyi kamu ndi gukoresha ejo nzaba ndi gukoresha indi bafite imana yazo rero kubatanga izo devi mu mama ya DJ komeze ngo utazasibye ibintu by'ibisazi niho mpamvu ndiva gukora crazy utazasibye ibintu by'ibikeshi bahita mutamanya baho udushe bitura duca bati bakizwe bazana izo gaca leta fu niho mpamvu magazine ubunye izo ndimi nazo ndimi izo nabo bati bazana izo solo izo struggle duhagaze imihanda tuzana ibyo bintu by'amashuri amagere nabo ndeba aya masiriyo ubu muri geto ubuzima buba bwaraturumye nawe ukazana ibyo bintu byo birumefu tuzana ibyo bintu by'amashini abafite bashobora gusaza niyo mpamvu tuzana izo kota abafite tuhagaze mura niyo mpamvu dufite tato kumubiri ngo turebe icyo twahura ishema tato nawe arabiho dufite zero furo ndajyana furo